Hello traders, umunsi tugiye kurebera hamwe isomo rya karindwi rivuga kuri refinement. So refinement ni iki? Ni ukuvuga ngo hari igihe uba uri gukora analyse mu masaha ane, hanyuma wamara gukoramo analyse ukabonamo supply cyangwa se demand, ariko ukagira ikibazo cy'uko izo supply cyangwa se demand ubonye muri iyo chat yawe ari nini. Nanone ugahita wibaza uti se ndaza gufata entry muri no demand ingana gutya, isoko niriramuka rikomeje kujya mu cyerekezo kitari icyanjye, ntago amafaranga yanjye nashoye ari buhite ashiraho. Ikindi nanone ugahita wibaza uti se ubwo ugahita wibaza uti ntago bishoboka ko wa tradingira mu masaha ane like ufite igishoro gitoya, kandi ibyo ngibyo uri kwibeshya cyane, ahubwo nuko uba utazi uburyo abandi babikora. So mbere yuko dukomeza rero, reka mbashimire kubwo kuba mwarihanganye gutinda kwanjye. Maze hafi icyumweru cyose nta prodinga, ariko nagarutse kuvuga muri iki cyumweru ndabaha amasomo abiri duhereye kuri iri ngiri mbahaye. So noneho niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wacu wa SB Forex Trader, nagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubasha gukomezanya no mu yandi masomo ndetse na Life Technical Analysis Gender Bar. Ku bantu bafashe ku bantu babonye analysis natanze hano, banayizifashe ndakeka ubu ngubu bameze neza, mwabonye profit zishimishije. So twabyiye rero, aha ngaha dufite structure zigera muri ni structure imwe, ariko nagerageje kuyikorera udupati dutatu. Ni ukuvuga ngo aga ni structure ziri mu masaha ane, turahera mu masaha ane tujya mu minota 15, hanyuma duhite tubibona byombi, yaba demand yo mu minota 15 ndetse niyo mu masaha ane tubibone byombi. Nyuma nanone turaza kujya muri live chat turebe uburyo ushobora guca supply cyangwa se demand bitoya mo mu imbere muri big demand cyangwa se supply byo mu masaha ane. So ndagusaba rero gukurikira iri somo kuko ni ingenzi cyane. Ugomba niba uri umutrader ushaka kubikora as business, ugomba kuba uzi ibi bintu byombi ubizi neza 100%, kuko birafasha cyane muri market. So ahangaha rero dufite market structure yakoze break off structure. Nyuma yo nabaye break off structure, dusigarana unlimited demand, ariko dufite ikibazo cy'uko ino demand yacu, iyi zone yacu yo mu masaha ane ari nini. Ukibaza uti se iri soko niriza gukora pullback rikagaruka rigakora hano, ahangaha ino demand itangiriye, ese ndahita ninjira mu isoko kugira ngo ritancika rigasubira hejuru narinjira, cyangwa ndategereza? Cyangwa se ukibaza uti se iri soko ndeke rikomeze rize nirigeramo hano, wenda ahangaha abari kuza kwinjira. So ahangaha rero kuri ibyo ngibyo ngiye kumara impungenge, ni ukuvuga ngo nureba iyi video kugeza irangiye uraba uzi uburyo ushobora kubona demande yo mu masaha ane, ariko nanone mwimbere muri iyo demande yo mu masaha ane ukaba washatsemo demande yo mu minota 15, ushobora gutegererezaho ko isoko riri buze kuhagera ukaba wahafatira entry. Ni ukuvuga ngo iyo isoko rije rikagera hano demand rikimara gukoraho ugahita winjira mu isoko, icyo gihe uba uri muri risk kuko isoko
biza kugaruka n'ubundi gushaka ya demand yo 15, biza kugaruka gushaka ya demand yo 15 mbere y'uko leta ikushinga, mbere y'uko leta ikushinga ikazamuka gukora indi black of structure. Ahangaha ndaza kubaha urugero muri chat kugira ngo mubashe guhita mubyumva neza, ariko aka gapati ka mbere ndakeka mukumvise. So ku gapati ka kabiri rero ariko kangaka, ni ukuvuga ngo aka gapati ka kabiri dufite zone yo mu minota 15, ariko ino zone yo mu minota 15 ariyo yiyi irimo twayishakiye n'ubundi muri ino demand yo mu masaha. Ni ukuvuga ngo iyi demand yo mu minota 15 dufite hano twayibonye n'ubundi twayishakiyemo hano muri ino demand yo mu masaha. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi refinement yo mu masaha, ni ukuvuga ngo ni refinement yo muri demand y'amasaha. Aka gapati ka kabiri nako singatindaho cyane, ahubwo reka turebe kuri aka gapati ka gatatu ariko kaka. Aka gapati ka gatatu dufite iyi ngiyi ni demand masaha. Iki cyose kuva hejuru kugera hano hasi ni demand yo mu masaha ane, ariko aka ngaka mu kameze uku nguku kadasa na hano hejuru, aka ngaka ni refinement yo mu minota 15. Ubu ni ukuvuga ngo ni kano twashushanya twagerageje kugaragaza muri demand yo mu masaha ane. Urabona ko hano hari zone n'amasaha ane na 15 byose biri kumwe. Icyo gihe rero n'ubundi dutegereza yuko market yacu iza kuramo hano, iyo ije igakora hano hejuru habanza, ntabwo duhita twinjira muri market kuko n'ubundi isoko iyo rije rigakora hano rikazamuka, mu gihe wowe uhise uzamukana na ryo birangira isoko rigarutsemo hano ushaka ya 15 demand, noneho ryamara gukoramo isoko rigahita rizamuka. Ariko nanone ni ukuvuga niba winjiriye hano isoko ririmo hano, niba iri soko rikoze kuva, niba iri soko rije rigakoramo hano demand y'amasaha ugahita winjiramo, ni byiza ushobora kujya muri profit, ariko mu kanya waza kugaruka ugasanga uri muri loss kuko winjiye mu isoko hakiri kare. Icyo gihe rero niyo mpamvu dukora refinement tugategereza ko byibuze twinjirira muri iriya demand iminota 15, ku buryo turaba dufite stop loss ntoya idakanganye cyane. Ariko urabona ko demand y'amasaha kubera ukuntu aba ari kuvamo hano habanza ahangaha, hanyuma isoko rikaza rikagera hano hasi, uba uri muri rosi nini bitewe n'uko iriya demand y'amasaha iba ari nini, ndetse cyane iba ari nini pe. Niyo mpamvu dukora refinement y'iminota 15, hanyuma akaba ari ho tuza twafatira entry.
ndakeka ahangaha mubyumvise neza no no ni ukuvuga ngo refinement y'amasaha ibishakira mu minota 15 niba uri gukora analysis zawe mu masaha ane ugomba gushaka nadi ukahabwa niba uri gukora analysis mu masaha ane ukahabwa na demand cyangwa se supply hita ujya gukora refinement yo mu minota 15 hagati muri iyo demand y'amasaha ane ushakemo supply cyangwa se demand mu minota 15 icyo gihe iyo demand yo mu minota 15 ibona niyo uzatekererezamo ko isoko rigomba kugarukamo ugafata entry yawe. So twagiye rero ku yindi structure nanone hano dufite ahangaha cyane cyane ku basikarupa ahangaha ku basikarupa muzi yuko akenshi haba uri gukoresha 15 ndetse no mu munota umwe. So ahangaha rero iyo uri gukorera analyse zawe mu minota 15 uretse ko twebwe dukora analyse duturuka hejuru tuza hasi kuko niyo twaba turi gukora scalping tugomba guhera mu masaha ane tumanuka mu minota 15 hanyuma tukamanuka mu minota 5 kuvuga ngo duhera hejuru tuza hasi ntabwo duhera hasi tujya hejuru icyo kintu mu cyumba gusa. So ku muntu rero uri gukora scalping ahangaha n'ubundi wamaze kubona demand yawe yo mu masaha hanyuma ukamanuka ukamanuka ariyo yiyi ngiyi ahangaha dufite zone yo mu minota 15 ahangaha cyane cyane gukora scalping ni ukuvuga niba ufite zone yawe 15 wakoze analyse mu minota 15 wabonyemo zone yo mu minota 15 icyo gihe urabibona yuko ubonyemo supply yo mu minota 15 ariko ino supply nini nanone ikintu uhita ukora uhita niba ubonye ino demand iyi ngiyi mu minota 15 uhita ujya mu minota 5 hanyuma muri ya minota 5 naho ugashakamo supply ntoya igufasha kugira ngo uze kwinjira trade yawe ufite supply ntoya itaguteza ibibazo. Urabona ko hano ni zone yo mu minota 5 ariko iyi zone n'ubundi tubonye iri muri ino zone y'iminota 15 cyangwa murabibona. Hanyuma ubwo ngubwo niba uri gukorera muri 15 ahangaha niba uri gukorera muri 15 iyi zone yo 15 niyo utegererezamo entry yawe. Twagiye kuri iki gishushanyo cya gatatu aricyo kiki ahangaha tuzifite zone dufite zone yo mu minota 15 tukagira na zone 15. So ahangaha rero niba isoko rije rigahita rikora hano minota 15 wishya ugumbwa uretsitegereza ko iyo uhise winjira n'ubundi usanga sorry n'ubundi usanga niba isoko rigaruka rikoze ku rubaga rikaza rigakora kuri ino supply y'iminota 15 uretse kwinjira kuko iyo winjiye usanga koko ushobora kubona profit nkeya ariko mu kanya wagaruka ugasanga uri isoko ririmo hano muri ya demand muri ya supply y'iminota 5 kandi icyo gihe iyo ufiteho
iyo wariskinze amafaranga makeya ntekereza ko rijya no kugeramo hariya already amafaranga yawe yashizemo n'igihe riza rikahagera rigahita rikora swipe rikaba ryakongera kumanuka ngaho ibaze noneho winjiriye hano rikazamuka rigakora na liquidity sweep icyo gihe ntabwo kiri muri market niyo mpamvu rero habaho refinement kugira ngo niba wabonye demand yawe unayikorere refinement ubone supply ntoya cyangwa se demand ntoya yo kuza gufatiramo entry ndakeka bisobanutse rero reka turebere hamwe muri live chat ubona biba bimeze ok ahangaha dufite hello USD for our live chat ni ukuvuga ngo tugiye mu gihe usanze isoko rimeze uko nguko tugiye gukora analyse turebe icyo isoko riri gushaka gukora mbere na mbere turi kubibona yuko iri soko riri uptrend rimaze igihe riri uptrend ariko nanone rikaba riri gukora reversal rimanuka kuvuga ngo riri kuva muri uptrend rijya downtrend kubera yuko n'ubundi already ryamaze kumena ino demand yacu twari dufite ahangaha yari demand twari dufite rero already isoko ryamaze kuyimena igihe rero twabonye yuko icyo gihe riba rikoze reverse riba rikoze change of character rishaka gukomeza kumanuka so iyi ni change of character iri soko ryakoze kuko ryamenye demande iriya demande yamenetse rero niyo yatumye abaho change of character tumenya yuko isoko rikoze reversal rigiye kumanuka ariko nk'uko twabibonye isoko ntabwo rijya rimanuka ridafite icyo riri gushaka kujya kureba hasi ni ukuvuga ngo niba rikoze reversal ubwo hasi hariyo za unmitigated demand isoko rishobora kugerayo rikaba nanone ryahindukira rigasubira uptrend so rero tugiye gushaka demand zirimo hano muri kano gapaki kakose turebe demand zirimo kugira ngo tubashe kuzishushanya hanyuma dutegereze ko iri soko ryazazizamo rikabona ryakomeza kuzamuka so ahangaha bwa mbere nk'uko mubibona kaduhere hano hasi ahangaha ryakoze break off structure reka binyuremo nihuta kugira ngo itaza kuba ndende hanyuma dusigarana demand inefficient push natangiriye ahangaha murabibona yuko nuko isoko ryakoze kurumbaka rikagaruka ariko ntabwo ryigeze rigera muri ino demand yacu so iyi demand n'ubundi iracyafite agaciro kuko iri unmitigated kandi twabonye ko demand iri unmitigated n'ubundi iba itararangiza gukora ibyo igomba gukora tugomba kuyitegereza nayo
tugomba kuyitegereza mu gihe isoko ryazahaga icyo gihe n'ubundi rihakora ikintu, kuko iyo demand iba iri unlimited n'ubundi iba yarakomeje kugira agaciro. Yaragarutse rero n'iri ayipuramu rirongera rirazamuka rikora indi break of structure ahangaha. Ryarongeye rihita rizamuka rikora indi break of structure ahangaha. So rikimara gukora break of structure duhita turebaho efficient push yatangiriye. Inefficient C cyangwa se inefficient push aho yatangiriye, ngira ngo muri kubabona iriya candlestick yazamukanye umuvuduko mu gihe izindi zari zananiwe gukora break of structure, hanyuma hahita haza indi nini izamukana umuvuduko irahamena. Hariya rero ni naho tugomba gushakira demand, hanyuma tukaba tugize demand ebyiri ziri unmitigated. Ni ukuvuga ngo ino candlestick yose iyi doji candle niyo tugiye kugira demand kubera niho isoko ryatangiriye, yavuyeho isoko rihita rigira umuvuduko uri hejuru cyane. So reka rero turebe, tugiye gukora refinement y'ino demand yo mu masaha ane, hanyuma turebe uko ushobora gukora refinement mu masaha sorry mu minota 15. Ni ukuvuga ngo iyi demande yo mu busitani tugiye kuyishakira refinement. Icyo gihe rero iyo tumaze kubona analyse zacu hano, ubu ngubu turi kubona yuko iri soko rikoze change of character rishaka kumanuka kuza kureba imwe muri zino demande. So tugiye gukora refinement rero, tugiye kujya mu minota 15 dukore refinement y'ino demand, hanyuma dutegereze turebe icyo isoko riko. So ahangaha ni mu minota 15, nuko dufitemo duhise tugiramo chart nini ariko na ya demand turi kuyibona. Ni ukuvuga tugiye kujya hahandi twaciye demand yo mu masaha ane, hanyuma naho dushake indi demand yo mu minota 15. Reka nzuminge. Ni ukuvuga ngo ahangaha muri kubibona iyi ni demande yo mu masaha ane, tugiye gushakamo nanone demande yo mu minota 15. Nk'uko mubibona mu minota 15 habayeho break of structure. Habayemo break of structure, ngira ngo muri kubibona iyi ni break of structure mu minota 15. So
inefficiency si yatangiriye hano hasi. Hano hasi mubona hari izi candlestick eshatu zazamutse cyane zigahita zikora na break of structure. So aho rero inefficiency si yatangiriye nahangaha, ni naho ngiye guca demand yo mu minota 15. Reka koresha nifashishije utu turongo tw'ubururu. Kugira ngo murabibona, utu turongo tw'ubururu nitwo demand yo mu minota 15. Murabona uko demand yo mu masaha 4 uko ingana n'uko demand yo mu minota 15 ingana, biratandukanye cyane. Umuntu winjiriye muri demand yo mu masaha 4 n'uwinjiriye muri demand yo mu minota 15 nabo baba batandukanye, kubera yuko uwinjiriye mu masaha 4 aba afite stop loss nini, naho uwinjiriye mu minota 15 aba afite stop loss ntoya. So tumaze kubona refinement yo mu minota 15. Rero reka dusubire mu masaha 4. So ahangaha tugarutse mu masaha 4 tuvuye mu minota 15 gushaka refinement. Ni ukuvuga ngo ino demand yo mu masaha 4 twabonye, urabona yuko hari uturongo tubiri tw'ubururu. Turiya turongo tubiri tw'ubururu rero nitwo tugomba gufatiraho entry kugira ngo tubashe gufata stop loss ntoya. Isoko niriza rikagera muri tuno turongo tw'ubururu, ndahita mfata entry yanjye na getting ino supply iri hano hejuru, hanyuma stop loss yishyire hasi, stop loss yanjye nyishyire hariya hasi. Kuvuga ngo impamvu ndi butagetinge supply, ni ukuvuga ngo iyi ni supply kubera yuko niho isoko ryaturutse rigakora change of character. Hariya rero niho ngomba gutagetinga. Mureke turebere hamwe uko bimeze. Urabona yuko isoko ririmo kuza riza. Okay, ahangaha urabona ko already rikoze muri supply yo mu masaha 4. Kamzooming kugira ngo urabona ko isoko rikoze muri supply y'amasaha 4. Nkuko nabibabwiraga rikoze muri supply muri demand y'amasaha 4. Rikimara gukoramo rihita rizamuka hariya, ubu uri muri profit umeze neza. Reka dukomeze turebe. Finally noneho isoko riramanutse riza gukora muri ya supply y'iminota 15, muri ya demand y'iminota 15. Ahangaha ibi bintu kubibona guys, ni ukuvuga ngo isoko ryabanje kumanuka rikora muri ya demand y'amasaha 4. Rikimara gukoramo rirazamuka, ariko nanone rirongera riramanuka riza gukora muri ya refinement y'iminota 15.
Reka turebe rero uko bigiye kugenda. Already twamaze kwinjira mu isoko, ku isoko ryamaze kugera muri refinement y'15. TP hit guys. Kugira ngo murabibona neza. Urabona yuko isoko rikimara kuza rigakora muri iriya refinement y'15, ryahise rizamuka koko nta kugaruka, riragenda rihitinga take profit. So reka turebere hamwe rero nanone uburyo ushobora gukora ya refinement y'15 ndetse n'itanu, hanyuma ukaba wakwinjira muri market imeze neza cyane. So guys, hano turi mu minota 15, hano dufite chat 15. Tugiye gukora analyse, nitumara gukora analyse demand turi bubone, turaza kuyishakira refine minota 15, hanyuma nabyo murebe. Ahangaha dufite kagerageze kwihuta kuko video yabaye ndende, ni ukuvuga ngo hariya dufite break of structure. Hanyuma ya break of structure dufite, tugiye gushaka demand nayo turayibona. Umuntu wize neza amasomo yabanje, ntekereza yuko rwose gushaka demand cyangwa se supply bitakabaye kuba biri kumubera imbogamizi kugeza iyi saha. Kuvuga ngo ya candlestick ya doji niyo isoko ryaturutseho rizamuka, tugomba kugira demand. Iriya candlestick y'icyatsi izamuka niyo tugomba kugira demand. Hariya hejuru ntabwo nubwo habereyemo break of structure, ariko nta imbalance dufitemo, kandi nababwiye yuko ni isoko iyo rikoze break of. Ni ukuvuga ngo rya breakinze zino liquidity ariko nta imbalance iri muri inefficiency, uko mubibona iyi candlestick y'umutuku week yayo iri gufatana n'iyi week y'iyi candlestick y'icyatsi. Icyo gihe rero iyo nta imbalance iriho, nta na demand tuba tugomba kuhashakira. Ubu demand yacu dufite ni hano hasi ifite imbalance. So rero ahangaha ikintu tugiye gukora, twamaze kubona demand yacu mu minota 15, tugiye gushaka refinement mu minota 5 kugira ngo tubone demand ntoya yo kuza kwinjiriramo. Ni chat yo mu minota 5 tugiye gushakamo refinement. Hanga market yo mu minota 5. Thank you.
impande yayo ni iyi ngiyi. Cyose gisigaye kikaba demande yo mu 15. Reka turebe rero, reka dusubire mu 15 turebe uko bimeze. Aha ngaha twagarutse mu 15 tugiye kureba icyo iyi cati igiye gukora. Kuvuga ngo hano turaza kutaritinga, ninjira kuri ino demande yo mukuta itanu tutaritinga zino ti stop loss yacu igomba kuba iri hano hasi. Reka turebe ibyo maketi bigiye gukora. So murabona yuko isoko ryaje rikubita wiki muri demand yo mu minota 15, ngira ngo murabibona ryakubisemo wiki, rimaze gukubitamo wiki rirazamuka, ariko nanone riragarutse kureba ya demand yo mu minota 5. Nabona nk'uko nabibabwiraga rikubisemo mu minota 5 ndetse rikora muri full demand yose riyikozemo. Ariko hano icyo nshaka ko mumenya ni uko hari igihe winjira mu isoko hakiri kare, ariko n'ubundi bikaza kurangira ubobye. Icyiza biba ari ugutegerereza ugakora refinement, hanyuma ukaza kwinjirira ahantu hageze neza. So already hano kwinjira mu market, reka turebe niba isoko riri bugere ku take profit yacu. Guys, murabibona yuko isoko riri kugenda. Turacyaririmo TP hit guys, TP hit. So guys, nuko nguko bikora rero. I hope you are enjoyed. Nizere yuko wakoze kuri subscribe, wakoze kureba, kadusubire masomo ataha.